subscribe ndetse naho utarakanda subscribe ariko ukabudukurikirana mu bundi buryo butandukanye, wongeye guhabwa ikaze mu nkuru yacu uyu munsi. Nje mugiye kubana Ndimanzi Jacques. Inkuru yacu uyu munsi ivuga ku buzima bw'abantu bamwe na bamwe bakunda kwigira abo batari bo. Ivuga ku muhungu umwe wari uraho abaho mu buzima busanzwe nyine bwa gikene, ariko akaza kwigira umukire kugira ngo atsindire umutima umukobwa. Ibyaje gukurikiraho uraza kubibona mu nkuru yacu kugeza irangiye. Inkuru yacu uyu munsi itangira tubona abahungu babiri, umwe amusoza amazi ati none se mani wayizanye? Ndaramubwira ati nayizanye nta birenze. Ahita amwereka akantu aramubwira ati aka ngaka urimo urakabona? Ndaramubaza ati nta gace. Arambwira ati ni test ubundi reba mashini ya original. Umujyama arambwira ati none se rero ubundi reka turebe iyo yawe niba ubundi ari original. Umujyama ataramusubiza ahita yimushyiraho arareba ati mu by'ukuri ushatse kumbwira ko igihe cyose wahora gutubeshya iyi sheni yawe ari fake? Umujyama arambwira ati ni fake. Undi arambwira ati ok ngamba baraya nyine ntabwo nari mbizi, niyo mpamvu nari nyirebye. Ahubwo reka nze nkwereke ikintu tugiye gukora, reka nze nshaka undi muntu nyine tuza kubishyiraho. Ndahita amubwira ati ariko nyine nawe ntuze kumena ibanga ryawe. Ndamubwira ati ibanga ryawe nyine narimize nta birenze, ngaho reka dushaka undi muntu tureberaho. Areba ku ruhande, hano hari abandi bahungu babiri bari kuganira. Umwe avuga ati uyu munsi ndaza kujya gukina nyine bya video game. Undi aramubwira ati wapi reka wowe urashaka kuza gukinira video game mu rugo? Nubwo ababyeyi banjye bari hanze nyine uno munsi badahari, ariko nyine nanjye ngomba kuguma mu rugo, ntabwo nasiga gutyo nyine. Kumwe ababyeyi bagusiga mu rugo ukaba utava mu rugo ngo ujye mu bintu byawe nyine usiga inzu yonyine. Undi aramubwira ati sha n'ubundi humura ntabwo nazi iwanyu. Ese ubundi ntabwo uzi ibyo mama wawe yavuze nyine? Ati yarabuze akandi wabo n'akandi wabo. Baraseka barimo bariganirira, kumbe areba hirya abona nyine udukobwa tuganira. Undi aramubwira ati none se kumureba gusa ntumuvugisha? Arambwira ati wapi muvugishije byaba nyine bimeze nko kwiburuza cyangwa kumwereka ukundi kuntu nyine. Undi aramubwira ati ariko kuki ubundi wumva ko ibyo bintu biba birenze ugahora ucecetse kandi n'ubundi ukunda kuba umutekerezaho? Muvugishe. Akiraho bya bihungu bibiri bihita biza. Undi ahita avuga ati tiyo nshaka kureba iyo sheni yawe niba ari original. Yaramubwira ati niya nyayo. Ngaho nyine yiteste nakozaho ka gateste abona kuko ni original. Ugati byiza niya nyayo kabisa. Arebye ku ruhande ahita avuga ati wowe harya bakwita ndera? Yaramubwira ati nitwa ati nawe ndabona nyine nimba ufite wese nta sheni ufite ngo turebe niba ari original. Undi arambwira ati wapi sorry nayisize mu rugo ntayo nazanye no munsi. Namubwira ati sawa. Igihungu gihita kivuga ati Doralisi hariya tujye kumuvugisha. Bahita bagenda nyine bamusoza ati bitarisi. Kiraho nyine wa mungu yaramumaze ati kubera icyumva yashyize ko nyine isheni yawe wayisize mu rugo ni ikihe kibazo? Undi atambwira ati tuvuge se ko utabizi ko iyi ngiyi nyine ari fake. Ni gute nareka uno muhungu Brandon akayitesta kandi umuzi nyine kagira umunwa? None ubwo naba mwiteje ikigo cyose cyahita kimenya. Undi atambwira ati none se ubundi wowe uri kumva ko ari indi nyine witayeho ko niba ufite ikintu cya fake cyangwa cya nyacyo ninde ubyitayeho ibyo ngibyo? Ati cyangwa uragira ngo nyine Ngarisi yakubone neza? Ndaramubwira ati mwana wakagombye kujya uba wowe. Aramubwira ati jya uba wowe nyine buriwe. Ndaramubwira ati nyine nabanje nyine uri kubivuga kuko uri umukire nyine ntabwo ushobora kumva nyine ngiye situation yanjye ukuntu ibyanjye bimeze. Ahubwo reka nigendere mbere yuko bari abahungu bagarukanye. Bacaho nyine baragenda. Kumbe tugaruka aho ngaho muri parking ahantu bari ndari kuvuga ati mani ntabwo numva ukuntu papa wawe yakugura imodoka nk'iyi ngiyi. Undi arambwira ati shaye yarayimpaye nyine ubungubu ndimo ndayigendamo nyine ngo mbanze numva ubundi ukuntu imeze abone kwishyura. Ndaravuga ati nyine ndimo ndareba utuntu twose niba baradukoze, niba feri zikora neza, utuntu nyine tumwe na tumwe niba yitaba neza, tuntu turaho nyine two ku modoka. Avuga ati ndimo ndumva uko imeze. Ndahita areba ku ruhande abona nyine akamodoka ke karaho ka fake. Ahita avuga ati sha ntabwo uri nkanjye nyine ugenda muri iki kintu muri aka kagorofani gashari. Akubitaho n'umugeri nyine ahubwo yari gukubitaho umugeri agahita agashwanyuza. Kiraho umuhungu ati mani siko nibagiye igitabo cyanjye cy'imibare reka nsubire kukizana ndagusanga hano. Ndasigara yitegereza nyine imodoka y'umwana w'umukire. Avuga ati imodoka ubundi akaba yari yanjye. Kiraho udukobwa tubiri turaza tumukora ati ni wowe witwa Rikera? Ati ni njyewe. Ahita yitangura ati ni imodoka yawe se? Umuhungu aravuga ati oya ni ya ubukobwa bita bwitangura cyane ati ni nziza iyi modoka. Ati ntabwo narinzi ko ufite amafaranga angana gutya ku buryo wagenda mu modoka nk'iyi. Izi modoka zirahenda bya hatari. Ati none se ni yawe koko? Umuhungu ati ni yanjye nayiguze mu cyumweru gishize nibwo papa nyine yayinguriye. Ubungubu ndimo ndakagendamo muri iyi minsi. Ababyeyi banjye ni abakire bafite imishinga myinshi bakora hano ku isi ahantu henshi hatandukanye, ndetse n'ubu bari mu Bwongereza nyine barimo barakora utuntu tw'utu business turaho. Shati ndumva ari byiza. Abakobwa ariko bamubwira ati none se uko byumvikana nyine wanyu umuntu atuye nyine muri za quartier z'abakire Nyarutarama nyine
umuhungu ati ya bisa nk'ibyo ngibyo ahubwo tukivuga mu byizo karitsiye za Nyarutarama ati Brandon yigeze agutumira mu kirori cyacu cy'uyu munsi nijoro umuhungu aramubwira ati yantumiye ariko ntago mbizi niba ndi bugeyo ati mfite ibintu byinshi byo kuza gukora mu rugo kiraho wa muhungu Brandon ahita azahita agata bitarisi uri hano kumbe nahoze ngushaka wabonye message nakoherereje umukobwa aragati oya nigeze mbona twari turimo turavugana nyine na Eric tuvuga ku byerekeye imodoka ye nshyashya yaguze abahungu bahita bavuga ati ni yawe umuhungu ati ni yanjye nayiguze bayimpaye mu cyumweru gishize ndimo ndayigendamo muri iyi minsi ntabwo turayishyura umuhungu ahita afungura ati mbega imodoka nziza ati none se wayiguze umuhungu ati ababwira nyine iduka rigicuruza nkuko wavuga ati wenda nayiguze mu iduka rya Ferrari gutya na gutya ndaramubwira ati iduka wenda rya hehe se rikorera ndaramubwira ati ahita amubwira nyine ikiduka kiraho kizicuruza amamodoka ati niho nayiguze amubwira ati mbega byiza ati shati ngiye papa wanjye akora nyine yari muri riya duka umukobwa ahita yitangura ati none se gahunda ya saa 3 ubundi imeze gute mbere yuko mukomeza ibyo biganiro umuhungu ahita avuga ati mu by'ukuri atabwo niyo mpamvu nakwerereje message ati ntage kiriya kirori twagikorera mu rugo nyine iwacu kubera ko ababyeyi banjye baraza kuba bahari umukobwa wundi aravuga ati mu by'ukuri ati none se ubwo turabigenza gute noneho umuhungu aravuga ati none se nta muntu n'umwe ufite wenda ahantu nyine twakorera ikirori cyacu bitiriwe bitugoye bose barahakana umukobwa ahita avuga ati ariko Eric n'umundi atuye muri za karitsiye Nyarutarama ati nta kuntu buriya yadutiza inzu ye umuhungu Eric aravuga ati ndayifite ariko bose bahita bavuga ati none se ubwo twakorera cya kirori cyacu nyine wanyu umuhungu aravuga ati oya ababyeyi banjye nyine ntago babikunda muje gukorera ikirori mu rugo umukobwa ahita amubwira ati none se ntago bari irondere mu Bwongereza aretse shoye kabiri wanyu akandi gakobwa ahita akavuga ati ariko Eric nawe rwose bidukore karipfusha widukora ibintu nk'ibyo rwose tubabariye dukorera karori wanyu yifusha nyine ungareba ku ruhande abitekereza wibuka no muhungu nta n'inzu nyine ya danje wende wabo bashobora kuba banakennye ukurikije akamodoka nagenda ariko sinzi ubwinza ababwira ko yabo b'Abanyarutarama abitekerezaho arabwira atoke sawa nta kibazo arabyemera ubwo rero nahasa ine nyine z'ijoro kuko saba ko murama nyine umwanya nyine nanjye nkitegura bahungu ati saa ubwo byanarangiye ubwo nyine ndaboherereza utundi tuntu dukurikira muri groupe bahita banigenda sawa bro turasubira mwana ati nabirenze bamusigaho ngaho umukobwa ahita avuga ati nukuri ko Imana udukoreye kuba uyu munsi wemeye ko ikirori kibere wanyu atahubwo reka mfate nimero nyine za karitsiye utuye mu kwakundi ufata nimero z'igipangu uti kugira ngo bitaza kutugora kumenya wanyu fata nyine nimero ngo yandike undi akireba muri phone agiye gukuramo rock aravuga ati Sadi kagakobwa nyine ngo bakita Sadi aravuga ati uzi ko none bisi yongeye kadusiga bisi y'ikigo umukobwa ati mu by'ukuri muravuga ukuri se cyangwa urabeshya ati subwo turagenda n'amaguru kugeza mu rugo ati ariko hari icyo misa ntekereza ati ntago dushobora kugenda n'amaguru kuko Eric ashobora kuduha karifite nyine Eric aravuga ati ntabirenze nge ndabaha rifite ngewe abana amenyereye kuba rifite nubwo tugenda ati mu by'ukuri sura duha rifite ati ndayiba nise ni gute nakwima rifite abana nkanyu beza ahubwo reka mutegereze nyine inshuti yanjye tiyo ibanze garuka ubundi ngenda batwara agakobwa gataka muhobera ati nukuri ku Imana ati utabaye ubuzima bwacu kipfusha ati nukuri rikora koze ahubwo mujye mu modoka shamba depose ngewe cyamamare hana bajya mu modoka ariko umujya amasigara hanze nyine bukino modoka si kirahita haza wa muhungu aragata Eric Aris na kagakobwa kandi barimo barakora iki mu modoka yanjye nyine ndahita avuga ati mva mane mva bureka gato bashaka lift ariko nyine ndabafashije none se nimba bafashije nyine nukuri icyo mu modoka yanjye ubundi umuhungu aravuga ati oya mani ngewe tegereza Alice urabizi nyine ntago nakwanga kumutwara mu modoka kandi nanamubeshya kari yanjye turabizi ko nanjye nyine uriya mukobwa mparamushaka ko nyine mbona ukuntu ahubwo reka nyine tumuhe lift kandi urabizi ko ibyo bintu nyine ari ingenzi ko nabatwara mu modoka nk'ingiyi nziza umuhungu aramubwira ati umva mani ngewe reka ahubwo we ntware reka kumbwira ibindi bintu byinshi reka njye ari njye ubatwara noneho kugira nyine baboneke imodoka ari yanjye ibindi ndabikubwira turangije nyine gahunda umuhungu abitekerezaho amunagira urufunguzo ati twara ati ariko mwana ntuze kugongesha imodoka yanjye urabizi ko iyi modoka tutaranayishyura ngajya mu modoka nyine ngatwara arabatwara abahungu bari hirya atavuga ati ariko mwana ati ngiye si ukugira ngo nyine nkwinjirire ariko ndi kubona Eric ashaka kugutwarira icyana umuhungu aramubwira ati shaje ngibyo bye nicyo binambwiye turabundi ni n'umuhombyi ati ariko ubundi hari n'ikintu kiri kujya mbere ati sinzi ati ariko byose nzabimenye tewe tegereza bigira mu modoka nabo barataha kumbi tukiraho ya modoka yarashye parika ahantu nyine mu cyaro bona nyine
n'amazu y'ahantu babandi baba mu apartment nyine ari benshi, zanzu nyine leta ituzamo abantu biraho. Umukobwa aravuga ati nukuri Eric urakoze kuduha lift, ubona ko yarabagejeje iwabo ariho wa mukobwa yenda atuye. Eric arababwira ati nta kibazo twe lift turazitanga. Ishati ntago nari mbizi ko nyine uba hano. Umukobwa aravuga ati ishati tuhimukiye muri iki cyumweru cyashize, ahubwo nizere nyine ko inzu yanyu nyine namwe ari nziza nk'abantu nyine mu Banyarutarama. Umuhungu aravuga ati ni nziza nyine nkaho urabyumva, ariko nta mpamvu njye sinjya nca imanza, ati nimba mubona hano nta n'ibirenze nyine. Umukobwa baramushimira turakoze, ati nizere ko turaza guhurira iwanyu, ati nyine nka nijoro. Atavuga ati ariko bureka, ati none se we ntago waza nyine tukajyana, babwira nyine wa muhungu ati iyo nyiri imodoka, ati ntago waza nawe muri show n'umunsi nyine tugahurira kwa Eric. Ati agakobwa kandi gatakavuga ati hoya, ariko turaza kubanza tujye nyine muri restaurant, ati ngo ni restaurant bita ngo Darila, turaza kubanza nyine tujye mbere turye dusangire dufateyo dinner tubone kujya nyine kwa Eric. Bareba wa muhungu ati none se ntago wasi, iyo nyine ntiyasubiza. Eric ahita avuga ati twabikunda rwose Eric uje muri show. Eric arisekera. Eric aravuga ati ntacyo uraza. Umukobwa baramusezera ati bye bye. Iyo nyine asigara amusezera, atavuga ati umva mani dufite amasegonda 30 yonyine yo umbwiye ubundi ibintu biri kujya mbere nibi. Eric atavuga ati mu byukuri yisetsa nyine, ati mu byukuri ubundi ati ni story nasekeje byatari. Yaramubaza ati none se urabona ari iki gisekeje hano ubundi? Eric aravuga ati urebye nyine hari byinshi byo kukubwira ariko sinabona aho mbihera. Icyambere imodoka mu byukuri navuze ko ari yanjye. Ndahita ambwira ati iki mu byukuri atariko warasaze, ni gute ushobora kubwira umwana ko imodoka ari yawe? Ndaravuga ati man nagena nyine ngo Alicia mbone neza, niyo mpamvu kandi urabizi Alicia na Brandon ibyabo ko bakundana. Mungu arambwira ati man wowe rero ngiye mora nkubwira ko utagomba kugira ngo ukurure uriya Alicia cyangwa Brandon cyangwa undi muntu wari we wese ngo bitewe nuko ngo ushaka ngo kwerekana ngo ufite ikintu wagumye ukaba uriwe. Akira Eric ahita yihisha nyine yo nama munsi y'imodoka. Umuhungu yaramubaza ati none se niki kiri kujya mbere? Ndaravuga ati mva mama wanjye avuye mu nzu dore nguri hanze agiye kujugunya imyanda, ntago nshaka ko mbona muri ino modoka. Nabari abakobwa bagahita bamenya ko nyine mbaha. Umbi wa muhungu nawe ava muri za etage hanti yarasekata, none se tibundi ni gute uri bwirinde ko mama wawe bamubona kandi ikirori kiri bubere wanyu nyine? Ahubwo si ibyo bintu wabitekereje ukuntu hari iwanyu muri iriya nzu yanyu nzi kuringana muri bwicaremo muri abantu barenga 6-7. Umuhungu ati ahubwo tukiri kuri ibyo yisetsa nyine nkugiye kumusaba akantu, ati mbwira. Umuhungu ati reka turaza kubivuganaho nyuma nta bindi, tugende turabivuga. Ati sawa nta kibazo. Kumbi bahise bagera nyine ahantu kuri ka restaurant. Abakobwa bari kuvuga ati none se bari he? Tibande Eric arabaza ati bande, ati Brandon na Asha babandi babiri bagenda naho nyine ngo batesta ngo amasheni y'abandi ngo barebe ngo ubutunzi bafite nyine niba ari original cyangwa ibiki. Ati bari abahungu n'umundi ati baba bafite gahunda batubwiye ko baraza ariko buri gihe baratinda, ati sinzi impamvu. Ati ubundi ubu baracyari. Wa muhungu yamushyira ku ruhande ati man bimeze bite? Bakira aba bahungu bahita baza bite. Wa muhungu bahita baza Brandon ahita baza ati ntago nari nzi ko hari undi muntu ari kuri buze. Umukobwa ahita avuga ati n'undi muntu twungutse nyine igihe Eric yaduhaga lift atugeza mu rugo. Nawe twase tumutumira nyine kugira ngo nabaze. Ahubwo reka nje gufatamo imeza turi bwicare. Mfata imeza y'abantu bangahera ajya kubabara. Wa muhungu Brandon ahita avuga ati mu byukuri aha hantu harahendutse haraciriritse mu Ryinyo, restaurant yo mu Ryinyo cyamamare. Ababwira ati ahubwo reka bereka ahantu hanya tujye kwa Kibonke. Ndahita avuga ati ariko kwa Kibonke harakomeye ntago harahenze, ntago ari ahantu dushobora kwigondera. Umuhungu ahita Brandon ahita avuga ati ariko niho hantu ubundi Eric nk'umuntu ugenda mu modoka nk'iriya agomba kujya no kurira. Ndahita avuga ati ariko hano mu Ryinyo niho hantu naho ibiryo byabo biba biryoshye nta nibirenze, ariko niba ari byo mushatse kuvuga ati hariya ngiye mpora njya no kuharira ati ntacyo twanajya. Wa muhungu ahita avuga ati si wumva se Brandon avuga ati ahubwo tugende hakiri kare. Brandon aratambika. Wa muhungu ahita amubwira ati mfata mani ni urimo urakora ibiki? Hari ahantu uri kuvuga ngo tujye kurira urabona turi bubashe kwiyishyurira? Brandon atambwira ati ndabizi ko tutari bushobore kwishyura ariko ngiye nshaka kubanza nkareba ko Eric ari bishobore kwishyura. Isa nkaho bano bahungu hari ikintu bari kumwe barapangira Eric. Nabwiye Eric nyine ahita ajya kuvugisha Alicia ati bita Alicia ahubwo tugende. Tiyo ahita kuru Eric ati umva mani uri mu biki koko? Ndarambwira ati tugende byose ni sawa. Kumbi bagarutse hano ku meza barimo bararya babazaniye ibyabo. Umuseriveri ahita azana ibyo facture aravuga ati
iyi ngiyi ndabanyisize hano nyine mu gihe muramusoje mube mwancaho nyine wa mujama ahita yitangura ngo ati ni sawa Alex ahita anamuhamagara ubwo ne Eric ahita amuhamagara mu izina kuko byanditse ku kantu afite ku ishati kameze nk'akabari ati ni byiza kongera kukubona nyine nko kwigira nkaho asanzwe arira muri iyo restaurant ati ni byiza kongera kukubona nyine Alex nyine nk'umuntu utamuzi hagati umuntu anzi ariko arigendera ntiyagira icyo avuga kagakobwa gahita gafata facture gahita kavuga ati konte rero ubu ngubu ni $1,000 gahita kavuga ati ndakeka nyine buri wese nk'uko turi batanu ubwo ni $200 y'idolari kugira ngo twuzuze 1,000 umukobwa ahita avuga ati reka ati nje ntayo 200 nta nayo mfite ahubwo sinzi ukuntu turi bubigenze wa muhungu Brandon ahita yitangura ngafata ya facture avuga ati nje ndayishyura ntari muzane nishyura koga buramushimira afata ikofi yarebamo ahita avuga ati imana yanjye ibi ni ibiki koko tinibagiye ikarita yanjye ya banki mu rugo kino kuri munyihanganira atariko ndakeka Eric ashobora gukemura kino kibazo Eric aramubwira ati iyi facture yose taravuga ati yego ati wowe yishyure ngiye bundi nzagusubiza amafaranga wishyura facture nzaguha amafaranga kandi bidatinze tise ntago wabishobora nk'umuntu ugenda muri ya modoka wumva ko nyine buri gihe ahora avuga ku by'imodoka kugira ngo amwumvishe ko agomba kwishyura ndaroga toke sawa akora mu ikofi akuramo ikarita ye ayihereza umuseriveri turakoze shyiramo ikarita ati se iyi karita yawe ko mbona nta kintu kiriho Eric arivugishwa ati serious reka ati ngewe ahubwo tongera uyisubizemo turebe umuseriveri ati oya ati nta mpamvu ariko ati uzi ibintu bijya bikunda kutubaho kenshi ati zino POS tugendana ati hari igihe yanga reka nje nyine hariya muri aho nje nkorera nkunda kuba nicaye hari indi aba ariyo nkoresha turebe ko bikunda Eric ati sawa ati ntaribe ariko reka tujyane ahita avuga ati ariko tiyo nawe reka tuze kujyana nyine ati nyine kugira ngo numve nyine ko nyine kwa kundumva nyine wiyizeye ufite ikintu cy'ikizere kuko uri kumwe n'umuntu wawe nyine ukuba hafi reka tujyane tiyo aravuga ati ntaribe tugende rwose ariko tiyo ubona ko yabiketse ko uyu mujama ashaka nyine ko kumusaba kandi ga service baragenda ubona ko umuhungu nyine yataye umutwe $1,000 nta mafaranga menshi ntago ari make akigeraho umujama ahita amubwira tumva nizere ko ibyo ugiye kumbaza nje ndabizi nizere ko atari ibyo ahubwo ndi gukeka kandi n'igisubizo n'ubundi kubyo ugiye kumbaza ni wowe undi arambwira tumva mwana mbabarira rwose ushyire no konte ku ikarita yawe uyishyure ubu n'ubundi Brandon azayagusubiza ntago ari ibintu bya danje mwana winsebya rwose Alice udatuma mbona nk'ukuntu nyine kutari kwiza ati kandi uri kubena ko ndimo ndagenda ngira amahirwe nyamo ndagenda nigarurira umutima we kubera utuntu nyine ndimo ndagenda nkora undi arambwira ati man ibyo bintu ariko biragoye dore rero ikarita yanjye ariko nyuma y'iyi konte y'ibi bintu nta n'ikintu nongera kugufasha ati ntarebe man tigiye umara mwana ati nzakwishyura nta nibirenze umusigira ikarita aho ngaho nyine ibyo amafata ikarita nyine ahita avuga ati man twazanye indi karita nyine bari yukuraho amafaranga yakuraho kumbe hano bari basohotse nyine bavuga ati ni ukuri urakoze babushimire Eric nyine turakoze kubwira ifunguro rwose rya nijoro kuri no dinner ubwo naha sangahe saa 4 z'ijoro mu kanya nyine iwanyu Eric ahita avuga ati sawa ntari bari kumurama nyine agaye kugira ngo ngende nkora nyine utuntu tw'udusuku mubone kuza mu kirori hasa neza undi ahita avuga ati inzu y'iwanyu ni nimero 31 siyo Eric ahita avuga ati niyo kumbe undi tiyo yaragiye kuvuga ati bureka mani Eric ahita amucecekesha ati niyo go bukoga ahita amusezera ati ubwo turabonana mu rugo baramusezera tiyo ahita amubaza ati Eric ni gute Brandon azi nimero y'inzu yo mu rugo ubundi ndaramubwira ati mani reka nje ndaza kukubwira tiyo ahita amubwira ati none se bashobora kuba bakeka ko inzu yo mu rugo ari yo nzu y'iwanjye mani ntabwo ngiye ibyo bintu nizera ibintu urimo urakora mwana ariko ahita amubwira ati umva mani ndabizi nyine ko ndakariye ariko rero ni ngombwa nyine ko ndakarira ariko nyine nawe urebye urabizi ukuntu nyine meze tiwe ntabwo wamenya nyine ino situation y'ukuntu umuntu ashaka nyine gutsindira umwana tiyo ahita amubwira ati uravuze ngo ntabwo nzi ukuntu bimera ahubwo gihe ikintu ntazi ni ukuntu ukunda ibintu byo kubeshya ukuntu bitekereza mu mutwe wawe Erika bitekerezaho zunguza umutwe anambwira ati we ntabwo uzi ukuntu ubundi kuba njyewe bimeze nta mafaranga ufite ugatwara imodoka ishaje nk'iriya yanjye igenda ipfa buri kanya ukaba mu bintu by'ibetaje nyine mu bimeze nk'ibice hahora hagwa ibintu by'amatafari bikugwaho uryamye ati rero mani nashakaga kuba nyine umwana nanjye umusore wawe undi nyine wisobanukiye ufite amafaranga byibuze umunsi umwe ati none rero mani mbabarira ntabirenze nyine reka nze mbahamagare babwire ko ikirori nyine tukirangije ubwo ikirori kitakibaye babwire ibyo ngibyo umuhungu ahita avuga ati mani umva wowe ikibazo cyawe ni icyo kuba ubundi uri umuntu nyine wisobanukiye ntabwo bivuga ko ari ibyo ufite ahubwo ni icyo uri cyo wowe kikurimo wowe mu mutima kikurimo wowe imbere mo indani
ibyo nibyo ubundi bijya mbere. Ndahita avuga ati Imana biroroshye kuvuga ibyo kuko famiye yawe yose muri abakire, ariko nkanjye ntarebere kanze mbabwire nyine kubwo ikirori tukirangije kitakibaye nabirenze. Ati sha Alicia nashaka nazongere no kumvugisha ariko ntabirenze nyine. Kiyo arambwira atumva mani naribi mwese gusa musabwa kuva mu rugo saa 8 z'igitondo nyine zitaragera, twakundaga saa 8 nyine bugicya. Ariko arambwira ati sha uri kumbwira kuri se byanyabyo urabyemeye? Sha byiza mani. Ati mani ti mu byukuri umwanya wawe shate uri umuntu wa mbere ti wo muri nzu y'wanyu nzabanza nyisukure mbere yuko n'ababyeyi bawe bagaruka, nzakora nyine ahantu twakoresha. Ati sawa nibyo byiza ndaramushimira. Ati mwana buri gihe nzahora nkuri midene muri ubu buzima. Ati sha ibyo nibyo iri muri vugishwa atabwo wakagombye kurimba mu mpaka unapfuye mwana. Ajyamo baragenda bagaruka ubona mu rugo rw'uyu muji rwabo wa Tiyo n'abakire nyine ubona baramanitse amafoto ya famiye yatangira kuyakuraho vuba vuba. Yaraza ati mwana urimo urakora ibiki? Ati nshaka ko batekereza ko mba hano nyine ntago basanga amafoto ya famiye yawe hano babifata ukundi. Ati se ubundi batekereje ikizi bube mu gihe bashobora kuba babimenya icyaha? Ndaramubwira ati reka ntago babimenya. Ati nimfata udufoto twanjye nkadushyira hano ayawe nkayahisha ni gute bashobora kubimenya? Ndaramwemera ati sanga yazana. Sinzi ahubwo kuntu unankombense kugira aho mfata amafoto. Ati mani ntago mbyizeye n'ukuntu wowe unankombense kugera aho mfata amafoto ya famiye yanjye nkayajyana nyine ariko ntaribi. Mungu afata ibifoto bya famiye ya Tiyo abika mu kintu cy'igikarito. Fata udufoto twakiri umwana samuteruye ari kumwe na nyina n'abandi bavandimwe ashyiraho ngaho hejuru. Tugaruke mu kirori rero cyatangiye. Ashabwira Brian Donatimani sinzi niba utari kubona ko byarangiye. Umbi bari kwitegereza Eric ari kumwe na Alicia baganira. Imana Alicia we wamubuze byarangiye. Ati se mani ntago ubona ko ari cyo gihe ahubwo cyo kwikomereza ukishakira undi mwana ukareka bino bintu? Ndaramubwira atumva mani ahubwo niwe byarangiriyeho njye ntago bijya birangira gutyo. Umva ko umuhungu nyine yizeye sinzi ibyo yizeye aravuga ati umva nkurikira nkwereka aho tujya. Haragiye bahita binjira ubona bava muri ya saro bari barimo binjira mu bindi byumba. Kumbe hano umukobwa ati mani iyi nzu yose ni iyanyu? Umukobwa nyine urabizi ukuntu bukunda amazu nyine meza n'amamodoka. Ati nukora aka kazu ni keza. Umuhungu ati urakoze rwose. Ati gusa nyine sinkunda kuvuga kuri ibyo bintu cyane. Iyi nzu ntago wakumva ukuntu ari ntago wabona ukuntu ari nini n'ukuntu ari nziza. Mungu arambwira ati ya urakoze ni byiza ni nini ni na nziza gusa njyewe ntago nkunda kuvuga kuri ibyo bintu nyine cyane. Umukobwa aravuga ati njye nkunda nyine abahungu bameze nkawe batajya biyemera. Umuhungu ati nibyo. Kumbe bya bihungu byose biza ati mani iyi nzu yanyu ni iya danje tuzi ko twageze naho nyine twibura tukisanga n'ahantu nyine tutari kujya kwa kundi uvuga ati umuntu akakubwira ati ngutumiye ngo nsange nko mu mujyi ushobora kubura n'inzira ukanibura ukayoba tukakubura. Jama baramubwira tuzi ko iyi nzu y'wanyu ari nini ku buryo kugeza aho twibuze tukanisanga nyine mu ahandi hantu tutari kugomba kujya. Ariko hari ikintu twahabonye nyine gishishikaje. Ati do tabazamura amafoto ya Tiyo. Ati none si inzu niba ari iwanyu amafoto ya Tiyo na famiye aramara iki hano? Mujama ati nari ndimo ndamukorera nyine projet y'iby'amafoto ya famiye ye biraho niyo mpamvu amafoto ye ntarayamusubiza kira. Tiyo nyine nawe ku ruhande aravuga ati ya ni projet arabyemeza. Aho ngo ati nta kibazo niba ari projet se atereka rero noneho dutesting ya chaîne yawe ntari ibyo byo twabyemeye nyine wakoze projet ya famiye ya Tiyo. Mungu aravuga ati okay ati ntacyo ariko tubaza kubikora na nyuma ntago ari none. Ibihungu bita bimutungura bita bitestinga bibana ni fake itavuga ati mu byukuri koko ya chaîne igihe cyose ni fake wavugaga ngo wasize mu rugo. Araga ati mani mu byukuri ntago je nari mbizi ko ari fake. Ntago nakwibwira ukuntu anti wanje yamaye kado akama ntuza ya fake nkiyo ngiyo kandi yarayimayemo kado. Ntago nanjye nabyumva nta nibyo narinze. Ati ariko ntari bito ikindi gihe nzagaruka nzaza nambaye nyine original mfite mu rugo. Nambwa ati ibyo nta kibazo ubwo nyine warabeshwe ntacyo. Ati none se n'ikindi kintu watubeshya. Agakobwa karaza nyine kabona barimo baramubwira ibintu byinshi cyane ku byo kuvuga ngo urabeshya ngo kwishe niwe ngo ni fake. Kavuga ati oya byo munabireke ntabirenze niba ari fake. Gango gahita kavuga ati okay ntari bigishene tubireke. None se kiriya modoka wavuze ko wayiguze nyine kwidukira niri? Ati rero ikindi utaruzi kubera ko papa wanjye ariho akora twagiye kureba papa wanjye tubwira ko buri muntu wese uguze imodoka hariya ihenze nk'iri bamufotora ifoto n'iyo modoka bakazakwimanika mu rugo rwe nyine muri saro ku gikute foto nini. Ati none ni gute twashatse tukabura ifoto yawe? Ati ahubwo se wavumbura umuntu dushobora kuba twabonye kuri iyo foto? Ati twabonye Tiyo. Ati Tiyo nyine yari hariya yari ahari nyine imodoka nyigura. Ati nyine yaramfashije mbare nawe nanashyira ku ifoto ntago nashakaga kujya. Tekasharekera aho guhora umubeshyi iyi modoka iriya modoka nino nzu nubwo ari nibyo wanyu
undi aravuga ati mana umva nyine njyewe okay mureke nyine mbasobanurire byose uko bimeze. Ataravuga ababyeyi bahita baza ati Theodore bamwita Theodore ko yita Theo nyine muri no Kigali se wahaba witwa Theodore. Ubwo nyine baraza ati urimo murakora iki? Theodore akibona aravuga ati mama papa muri gukora iki aya masaha? Ntago mwarambwiye ko muzaza ejo mu gitondo kare? Papa waramaze ati aba bantu bose barimo barakora iki muri ino nzu? Umuhungu aravuga ati yaboreka ndaza kubasobanurira muretse. Abakobwa ati ibaze mana yanjye Brandon kuko arimo aravuga ukuri ya nzu nta nubwo ari yo kwa Eric. Ati ntago nemera ukuntu Eric yabeshye. Abahungu bose batangira nyine kumucira imanza bimeze nka za comment buri wese avuga ibyo. Ni gute ushobora kutubeshya ko iwanyu muri abakire? Ni gute watubeshye kuba hano? Gute watubeshye imodoka? Buri wese nyine waruri muri show avuga ibye. Bajugunya n'ibikombe bahita banigendera ati iki kirori cyari no mwanda. Bose baragenda. Saka agakobwa nyine gasigara gahagaze aho ubona ko katahise kabigira ibintu bya danje. Barasohoka umukobwa arambwira ati birarangiye. Ubwo nyine turaza kubana nyuma kuri telefone. Ubwo nyine Eric yicaye hanze yihebye. Kagakobwa karaje karamwegera karicara. Umeze neza? Eric ntiyasubiza. Umva ntago byari ngombwa kugera aho ubeshyi. Umuhungu aramusubiza ati none se iyo naza kubeshya ubundi bari kuba warankunze? Umukobwa arambwira ati Eric ntago bisaba ko we ugira inzu nziza imodoka nziza kugira ngo umuntu agukunde, cyangwa ngo ufite korari nziza cyangwa ikintu kimeze gute cyiza. Ibyo ntago ari byo bisabwa kugira umuntu agukunde. Umuhungu aramusubiza ati none se iyo dusubire inyuma ku byagiye biba byose. Ati iyo mba narakubwiye ko iriya modoka atari yanjye wa munsi uba warankurikiye? Umukobwa arambwira ati ibyo ntago ari ukuri, sinagukurikiye kubera ya modoka. None se ngewe uza ahantu mba ntago wahabonye cya kizu cyo mu rugo gishaje, none ndinde wo kugucira urubanza? Eric arabitekereza ati mu by'ukuri iyo mba nyine narabaye umunyakuri, ariko reka nkubwize no kuri ubundi uzi ko tuba mu nzu zimwe twese turi abaturanyi hariya mu rugo. Akobwa ati Umuhungu arambwira ati none se buriya uzi ko iyo tuhagera nk'inshuro zimwe zirenze 2-3 mama wanjye aba yaratubonye turi muri ya modoka ko mama nyine bari hariya buri gihe. Ati noneho yari guhita nca amatwi kumwe nyine umubyeyi agukurura amatwi akanaguterura. Yari guhita nca amatwi. Umukobwa araseka arambwira ati mama wawe noneho yarasekeje. Ati shanjye nari mbizi rero ko nge nagukundaga nyine kera nagukundaga. Eric ahita yitangura ngo ati warankundaga bivuze ko ubu ngubu nyine utakinkunda? Umukobwa arambwira ati ntago nge mvuze ko ubu ntagukunda, ati ahubwo nari kugukunda kuko ntago nari nzi Eric wa nyawo wari we nyine kuri umukene nyine ngukunda ukennye cyangwa ukize, nari nzi uri wa nyawo. Ati rero uyu Eric uyu nguyu turi kumwe w'umutindi, uyu nguyu wambara isheni z'inuza zo muri zimwe za 5. Ati niwe rero Eric nabwira ko ibintu byo atari byo binkurura. Ati rero ikinkurura kuri wowe ni wowe uri we. Ati so bundi ninde ntawamenya umunsi umwe dushobora kuzaba turi kumwe nk'abantu nyine twese dutuye muri za quartier za nuza za Gobyori turi ahantu hamwe nk'abantu nyine bose twakubise. Ngata ari kuzika ari byo ibyo ahubwo nabikunda. Baguma aho baganira ambwira ati nge n'ubundi za restaurant twagiyemo cyagihe umuntu wishyuye nyine atangira kumubwiza ukuri ukuntu bagiye kuri restaurant avuga ati ni Theo wishyuye n'ibiki. Rero nta nubwo nabona ahantu ngiye ngusohokana ngo byibuze dusangire. Umukobwa arambwira ati nta kibazo twigire nyine muri ya restaurant yacu y'iryinyo. Ati n'ibiryo byaho biranaryoha. Umukobwa arambwira ati ikindi noneho na Brandon ntago azaba hari nyine azaba ari nge nawe turi babiri. Umuhungu ati Imana ishimwe nyine wumva ko yaragize ubwoba ko Brandon azaba hari nyine akamuserereza bitewe n'ukuntu yababeshye. Ati ntawamenya nyine igihe kimwe dushobora kujya ahantu tukicara tugafata akantu wenda tuganira nyine nk'abantu twese bakubiswe. Umuhungu ati nibyo ariko ati ibyo ahubwo nabikunda, ariko ikibazo no kubeshye nta bushobozi mfite bwo kukujyana muri ya restaurant nyine kwa Kibonke. Ati biriya rero nkujyanye byazansaba gutinda nyine kubera ko nazahamagara Theo nyine akaza kwishyura kuko ni nawe wishyuye cyagiye bisa nkaho namubwije n'ukuri. Umukobwa araseka ahita ambwira ati umva twakwigira nyine handi muri ryinyo kuko n'ubundi niho hantu hanjye hacu nyine nk'abantu bakennye kandi n'ibiryo byaho buriya biranaryoha kurusha ibya hariya kwa Kibonke. Kandi ikindi Brandon ntago azaba hari. Umuhungu ahita avuga ati Imana ishimwe ko atazaba hari n'ubundi. Bisa nkaho yaragize ubwoba ko azamuserereza nyine biraho kwa kubera ukuntu yababeshye. Bombe tugaruke bari baraho nyine bari kureba tarifu niko muyitara, bari kureba tarifu, bari kureba ibyo bari buzane. Bigaragara ko ni inshuti ebyiri na Theo kandi arahari kuko Theo ni inshuti ye kuva kera. Umukobwa umwe avuga ati sinakwizera ukuntu nyine Eric watubeshye
igihe cyose utubeshye ntago giye mbyizera. Nyine Tiyo akajya yihisha yipfuka ku maso ariko ari kureba kuri Tarifa. Eric ahita avuga atumva mani sha kuva mu gitondo uzi ko ari njye mwagize ikiganiro, ibi bintu mureke tunabireke, ntimwongere kungira ikiganiro rwose kabisa. Bakira abo bya bihungu bibiri byahise bibabona bihita biza gita kivuga ati Alicia ni icyo urimo urakorana n'uyu muhombyi. N'igihe cyose kuva waranamenye ko ari n'umuntu nyine w'umutekamitwe uraho ugenda wiyitirira ibintu bitari ibye, nta mafaranga agira, nta kintu afite, muracyari kumwe. Kakobwa gahita kavuga ati none ati shati njye nahitamo napfa nyine kuba ndi kumwe n'umuntu nkawe kurusha uko nawe ndi kumwe nawe umeze nk'umuyaga. Kumwe nyine umukobwa akabona akabona nta kiri cyo uraho nyine wigura n'umutuntu tw'amafuti. Uvuga ati nagumana n'uyu nyine w'umukene nzi nibye kuruta uko nawe ndi kumwe nawe uraho nyine wasanye nta nicyo uzigezaho. Kuba ndi kumwe n'uyu nguyu nyine nzi neza ko ari n'umutindi nyine nkanjye kuruta kuba ndi kumwe n'umuntu nkawe nyine uraho igicucu udafite ikintu nyine na kimwe azi muri iyi si. Bawumva ko uzajya uhora nyine kwa kundi umukobwa kureba hari igihe nyine ubuzi ngo ukora ibintu byiza ngo bikwiyerekana nk'umwana wo mu bakire, kumva umukobwa ari kukureba akavuga ati iki ni ikigori. Umva ko akazi kawe rugora uza ngo ureba ngo umuntu ngabo bameze bate ngo bimeze gute, cyogo umukobwa yitabona kuri igicucu. Kandi n'iwanyu baba bakize ntago wakwiratana iby'iwanyu. Nyine nabyo ni nk'iby'umukobwa musereje arambwira ati sha naba ndi kumwe n'uyu nguyu nyine nzi ko byibuze ari n'umukene ariko afite nuko ameze mu mutwe nyine tu atameze nkawe. Wa muhungu ashahita aseka Jama ahita ambwira tumva mani urimo uraseka iki mani, umuntu nkawe ubundi uba wambaye n'ibintu by'ibisheni bya fake ubuseke. Umbi ubwo yari yarababeshye ko nawe ari original, abantu bose baratangara. Umuhungu ahita ambwira tumva mani ntabwo rero warambwiye ko ibanga ryanjye warimize, sawa ngaho zana nawe iyo test turebe sha. Akoza kuye ndavuga ati ati sha ati iki gihe cyose nawe kumbi isheni yawe nayo ni fake wirirwa utubeshya ati fata ibyawe mani. Mungu ahita yigendera. Undi ahita ambwira tumva se mani kuki ubukoze ibintu nk'ibyo ariko by'uburezi wajya ubiji. Undi arambwira tumva ati sawa ubwo nari nibagiwe tukivuga ku bantu bigira bo batari uyu mujama harya se yababeshye ko papa we ngo ari umucuruzi ngo ukomeye. Ati shate burya papa we nta nubwo rero ari n'umucuruzi nakomeye, ahubwo papa we ni umukozi hariya mu bakozi banaciriritse bari hasi cyane, abandi barumirwa nyine. Umuhungu ahita avuga tumva mani nimwizere ibyo bintu nyine. Brandon yivuga ati mva nimwizere ibyo bintu n'ububeshye. Atakurikira nyine yashavuga ati asha gute wankora ibyo bintu ari. Eric ahita avuga ati nyamara iyo yemera akavuga uwo ari we tumungu ubu nawe ameze neza nkanjye, bishaka kwerekana nyine ko we kubera ko bamenye ubukene bwe bwe yatuje nyine abayeho yiyakiriye kakennye nabo bamwakiriye. Asigara nyine bagize uriya muhungu ikiganiro nyine rero we bavugaho cyane. Ubwo nyine uriya muhungu ahita avuga tumva njyewe ariko buriya nanamaze no kubona isomo muri ubu buzima, ibyanjye njye byararangiye nta n'ikindi njye ngikeneye kumenya. Hahita haza umuseriveri aho ngaho ahita avuga tumva mani none se turabaha iki nyine. Umuhungu ahita avuga ati ngereka ahubwo mite ndasa ku ntego tutagiye tugorana tubaza ngo ufite udukino duke ni igiki hano mufite kigura amafaranga make cyane. Bahita bababwira nyine twa tuboro bya bintu bya barafu, ibintu twaryaga kera turi abana babaga barakozemo niba ari super deep bya senkane babaga barakozemo super deep bakajya gushyira muri firigo bikaba nyine barafu tukajya tubigura tugenda tubirya. Nibyo bababwiye bafite bya make bigaragaza ko umuhungu we yiyakiriye, mbese ubutindi bwe buramushimishije ku buryo kujya muri resitora ihenze akagura barafu ya senkane nta nibirenze.